imorenge.com. Iterambere mu karere k'imisozi miremire rigenda ryihuta ku buryo bugaragarira buri wese. By'umwihariko mu karere ka Minembwe, inyubako zirazamurwa uko bukeye n'uko bwije. Itorero rya Zion Temple ku isi riri muri bamwe batangije ibikorwa muri aka karere. Ku murongo wa telefone twaganiriye na Rugabirwa Samuel, bakunze kwita Mungwete, uhagarariye ibikorwa bya Zion Temple muri aka karere, maze atanga ubusobanuro buhagije ndetse atubwira na gahunda bafitiye aka karere muri rusange ku bijyanye n'amajyambere. Kubaka centre pastorale igamije kuzaza ikorerwamo amahugurwa y'abakozi b'Imana, abapastori n'abandi bakozi b'Imana bakorana nabo, igakorerwamo amahugurwa y'urubyiruko n'abadamu n'ibindi, kandi ikazabamo n'amacumbi y'abashyitsi baturutse hirya no hino. Nk'uko mubizi, kugeza ubu mu Minembwe nta hoteli nziza ihaba yo kwakira abashyitsi, cyane cyane b'inzego zose kugeza ku bayobozi b'igihugu. Gufasha muri amelioration y'ubuzima no kuvurwa kw'abantu baturiye iriya ruguru iwacu, uhereye mu Minembwe ukageza mu Ruramba. Kuri iyi ngingo rero, Zion Temple yakoranye amasezerano na Leta ya Congo yo kuyobora ibitaro bya ruguru byose, ibitaro bya Minembwe, Mikenke na Gatanga. Ubu tukaba turimo tubishakira ibikoresho bihagije kandi bigezweho, ndetse no kureba uko byakubakwa neza, kubishakira abakozi bahagije kandi bashoboye, abaganga n'abaforomo n'abandi batekinisiye nko muri laboratoire na radiologie, no gushakira abakozi agahimbaza musi cyangwa kaprime kiyongera ku mushahara leta ibahemba. Ibi bigomba kugerwaho mu mwaka wa 2021, niko amasezerano ya Zion Temple ifitanye na leta ya Congo avuga. Ndagira ngo niba ukurikira neza, buri mwaka hagati y'ukwezi kwa 7 n'ukwa 9, Zion Temple izayohereza ekipe y'abaganga bavuye i Kigali kujya kuvura ababyeyi no kohereza imiti yo kuvura abantu. Nubwo iyi mishinga irimbanije, ariko intambamyi za hato na hato ntizibura. Ibarabara riza ku ikubitiro. Kutagira ibarabara ni ikibazo gikomeye cyane. Twaguze ibikoresho byo kuyirangiza, ariko twabuze aho tubinyuza kubera kubura transport. Yewe, dufite n'imodoka yacu yo kudufasha kubaka, gutunda ibikoresho nk'amabuye, umucanga no kuzamura ibikoresho biva Uvira. Yagiye itwaye materiyeri za mbere, igezeyo irapfa. Twabuze n'uko tuyizana kuyikoresha Uvira. Ariko turateganya ko umwaka utaha muri iri kiriza igomba kuzuzura kugira ngo amacumbi aboneke, ndetse tunakomeze twubake izindi, kuko siriya yonyine izubakwa. Ni centre izaba ifite amazu menshi na za salle de formation. Twakomeje kubona umushumba mukuru wa Zion Temple Gitwaza Paul ashishikariza urubyiruko rw'Abanyekongo kubaka iwabo ndetse no gushora imbaraga zabo. Ese iyi gahunda mubona izashoboka gute mu gihe benshi muri bo batahazi, abandi bakigendana ibikomere batewe n'akarengane bakore bakiri mu gihugu bwa na Kingwate? Ikibazo cy'uko mwagiye mubona umushumba mukuru wa Zion Temple Apotre Dr. Paul Gitwaza ashishikariza Abanyekongo kubaka iwabo, cyane cyane abakomoka imurenge, ni iby'ingenzi cyane. Erega umuntu wese w'umugabo yakagombye gukunda iwabo n'igihugu cye, kabishwe n'iyo cyoba gifite ibibazo. Gukunda igihugu cyangwa se patriotisme igomba gusumba kureba ibibazo igihugu gifite no kugihunga. Mwe muri iyo hanze, sinzi ko mutazi umugani Abongereza baza bake ngo West East Home is Best. Taharuti iwabo w'umuntu. Rero kuba umushumba mukuru wa Zion Temple ashishikariza abari hanze kubaka iwabo aho bakomoka, kandi abenshi bagifiteyo ababyeyi, abavandimwe n'inshuti, ntabwo yirengagije ko umutekano waho ari muke. Biragoye, ariko birashoboka kandi ni ngombwa. Erega niyo bagiye naho hari ibibazo.
kandi umutekano uzanwa n'abantu n'ibikorwa. Igihugu kidatuwe kigomba kugira umutekano muke, kuko n'abagizi ba nabi bafashwa n'uko nta bantu bahari bo kubarwanya. Naho akarengane ko ku isi hose karahaba. N'iyo muri babatunga urutoki bati abimukira nibo batubujije umutekano n'amahoro, ndetse batwikiye ibihugu. Urumva rero ko akarengane kazarangira Yesu yagarutse tutakiri kuri iyi si. Ku bakiri bato batahazi bagiye bakiri abana, birumvikana ko kubakunda bitoroshe. Abakuru n'ababyeyi babo bahazi nibo bagomba kubahakundisha no kubashishikariza kuhatekereza. Bwana Kingwete, ni ubuhe butumwa mwagenera bagenzi banyu b'Abanyekongo banga gushora imari muri gakondo yabo bavuga ko nta mutekano ubarizwayo? Ubutumwa twifuza kugeza ku bavandimwe bacu b'Abanyekongo batuye hanze kandi bafite ubushobozi bwo kubaka bashobora guteza igihugu imbere. Nibaze dufatikanye duteze iwacu imbere, dushyire ingufu hamwe, buri wese agire icyo akora kizagirira iwacu n'igihugu cyose akamaro, bitabujije ko bashobora no gushora imari yabo mu bindi bihugu uko babyumva, kuko natwe ntituri hirya ya mondialisation. Bahumure, umutekano urahari kandi uzarushaho kuba mwiza nibaza bakagira icyo bakora gihesha abantu akazi, kuko benshi bateza umutekano muke no kubura akazi bakora, bakishora mu bikorwa byo kwambura no gusahura kugira ngo babone uko babaho. Turabategereje baze duteze iwacu imbere, naho habe heza hamere nk'uko iyo bari hameze. Erega naho ni abantu bahagize heza, ntabwo ari Imana yubatse ayo mabarabara babonayo cyangwa izo nzu ndende z'amagorofa. Ni beneho bashize hamwe bakura amaboko mu ihuzu barakora bakorere ibihugu byabo. None se bazaguma iyo ari nde uzakora kugira ngo bazagaruke basange amabarabara yakozwe, inzu z'amagorofa zazamutse zubatswe muri iriya misozi y'iwacu? Hakenewe amaboko y'abana baho ari bo mwebwe mwese, kandi kuba mu gihugu kwacu niko kuzagarura umutekano. Kongeye kubashimira kuba mwaduhaye uyu mwanya wo kuganira kugira ngo tubagezeho ibikorwa turimo gukora iriya ruguru iwacu. Murakoze. Imurenge.com.